mbere felicitations president. Merci beaucoup. Igikombe cy'akabiri gisanga icy'abakobwa. Navuga ko ari umwaka w'ibyishimo kuri mwebwe. Nibyo, ni umwaka w'ibyishimo. Nyuma y'igihe cyari kirekire twubaka tudatwara igikombe kuko Rayon Sports ni ikipe y'ibikombe, ni ikipe y'abakunzi benshi bifuza gutwara igikombe. Tumaze imyaka rero igera kuri 3 kuri 4 n'ibazo bya Covid nta gikombe. Ariko uyu mwaka nibura hari 2 byinjiye. Ndetse na champion ntiyagenze nabi nubwo tutagitwaye. Ni ibazo byagiye bizama ariko akazi kari kakozwe. Aba rero nishimye nshimira abakinnyi, nshimira abatoza, nshimira abakozi, nshimira abakunzi ba Rayon Sports mu gihugu hanze bose uruhare bagize tugashyira hamwe twatwaye igikombe. Iki gikombe cy'amahoro ngituye abakunzi bose ba Rayon Sports bari mu mahanga n'abari hano. Mbabwira ngo urugendo ruracyari rurerure kuko tugomba gusohoka, tugomba kubaka ikipe yinduka kina championa y'inzira iracyari ndende. Ariko turishimye, wabonye n'abandi ko bishimye, ni byiza cyane. Ibi rero bitera n'imbaraga zo gukora. Nizera ko sezita izagenda iba nziza kurushaho kuko nshaka kubaka Rayon Sports y'ubukombe ikomeye mu gihugu ndetse no mu karere. Mutsinzi APR ku nshuro ya kabiri ikurikiranya ku kibuga kimwe. Perezida, gutegura umukino wa APR biraborohera? Buriya ntabwo APR ni ikipe ikomeye, nibyo yanatwaye n'igikombe, itwara n'ibikombe nibyo. Ariko buriya Rayon Sports dufata APR ni ikipe itadutera ubwoba ngo uvuge ko byagusaba kudakora cyangwa byagusaba guhahamuka. Oya, tuyitegura nk'izindi. Iyi ari finali, nibyo twayiteguye neza, dutegura abakinnyi, dutegura nk'uko dutegura abandi. Ntabwo byadukomereye cyane rero, ni ibisanzwe kuko tuyitsinze kabiri tuyikurikiranya. Nuko ni ekipe ikomeye, nibyo ndabyemera, ariko na Rayon Sports irakomeye. Bityo rero tuyitegura twitonze kimwe n'izindi zose. Perezida, murasoje umwaka ariko n'ubundi urugendo rwa CAF Confederation nirwo rukurikiyeho kubaga ekipe. Amwe mu ma element yanyu akomeye aragana ku musozo, yewe na staff technique niba ntibeshye. Perezida, imbaraga mugiye kuzishyira hehe? Muragitangira ryari kwiyubaka? Muri iyi minsi twari duhugiye kuri championa n'iki gikombe nako n'icy'abakobwa. Ubu rero guhera ku wa mbere turazindukira mu biro twicare turebe kuko tugomba kubaka ekipe. Turashaka amaherema twari dufite kuganira nayo no gutekereza nandi twakongeramo ndetse no gutekereza kuri staff technique. Ibyo rero guhera kwa mbere nibyo tugiye kwicara dukore kuko nkubwiye akazi karacyakomeza, ntabwo tugeze aho twifuza kugera. Tugiye kubaka ekipe kugira ngo dutegure sezita. Kuba mufite ikigero kirangana iki kuba mwagumana mukongeramo n'izindi elema? Ubusinzi sinahita mbikusubiza gutya, naba nihuse kuko ni ibintu bisaba gutekereza, kujya inama n'abatekinisiyen, kureba icyo dushaka, kureba kuganira tukajya inama. Ubu rero rwose naba nkubeshye, reka simvuga imibare mpfuye guhubuka. Yenda iki kibazo wazakimbaza nkanyuma y'ibyumweru 2 tuzaba twakoze amanama turi icyo tugomba gukora. Dusoza rero, n'umupira w'amaguru ubona gute isura yawo ni iyihe nk'umuyobozi w'ikipe ikomeye, ikipe hano mu Rwanda y'ubukombe n'ubundi? N'umupira nifuza ko waba mwiza, tukajya tubona matche zimeze nk'iyi. Ariko ibyo bisaba byinshi, muzi ko murabizi namwe nyamakuru, imikorere ya federation ntabwo nyigaya kuko n'urwego rudukurira. Ariko twakunze kubona ibintu abantu batishimira, tugenda twumva basifuzi, twumva match fixing, twumva ibyo byose ntibyakwiye kuba. Bivuga ko abantu bahagurukira, u Rwanda ni igihugu kirimo kiyubaka mu bintu byose. Football ni kimwe cyagombye gutera imbere nk'uko igihugu cyacu gitera imbere. Birakwiye rero ko utuntu tudashingiye kuri professionalisme tuvamo, ari twebwe abaperezida n'amakipe yacu, ari ubuyobozi bwa federation ndetse n'izindi nzego zireba umupira w'amaguru, abantu bakicara bagategura tukubaka umupira mwiza. Ubona initiative nyakubahwa perezida wa Repubulika ashyiramo byerekeye football, ni imana tugira. Rero dukwiye twe kwisubiraho tukubaka, kujya muri federasiyo ukumva abantu ba demisiyoni, ibyo bintu
biradindiza kuva mu president habamo bitagenda dukeneye kubaka mu buryo buri professionnel ushingiye ku mategeko pour administration hanyuma tukaje tubona twana amakipe akomeye nkuko iyi match uyibonye ya final football ikaryo ikaba nziza tukaje twishima kuko twaremeye kwishima reka tubashimire rero tubabwiye ati ibyishimo mu bikomeze kandi murakoze cyane Imana ibahe umugisha.